Muraho mwiriwe neza mwese. Abayobozi b'inzego nkuru z'igihugu cyacu muri hano, mwebwe mumaze kurahira, n'abandi bayobozi bose bari hano n'abanyarwanda badukurikira, nagira ngo mbanze nshimire abayobozi bamaze kutugezaho indahiro, kandi ariko nibwira ko izo nshingano bamaze kurahirira bazazisoza ku buryo bukwiye. Rero tunyura hano buri munsi turahiza abayobozi benshi, tubabwira byinshi, bimwe ndetse bisa n'ibihoraho, ariko ubwo kubisubiramo ni ukwibutsa inshingano tuba dufitiye igihugu cyacu, tuba tugomba kuzuza. Nizera ko buri gihe uko tunyuze aha hari abarahiye, hari n'abarahiye ibihe byashize, bakiri mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi, biba bitwibutsa inshingano dufitiye igihugu cyacu. Bityo rero murabizi neza, kandi iyo mvuga igihugu cyacu, ibihugu ni byinshi biratandukanye, hari bito, hari binini, hari ibikire, hari ibikene. Ubwo ni ukuvuga ngo mu nshingano tuba dufite, uko dukwiye kuba tuzuzuza, bidusaba imbaraga zitandukanye ariko nyinshi. Abadashyiramo imbaraga ubwo baba bafite impamvu, harimo bitewe n'uko ibihugu byabo biteye cyangwa icyo bifite, harimo n'abateta. Nabonye umuntu uvuga ngo atete hano, reka mbanze mbasubiremo amazina mbere na mbere. Abona twakiriye indahiro, hari Dr. Solange Uwituze, Dr. Esther Kayitesi, Dr. Charles Murigande, Dr. Didasi Nshimiyimana, ndetse na Dr. Jules Marius Ntete. Ibyo guteta uzabyitondere, ariko ni brave, nta kibazo, ushatse wakwitetera. Rero ariko ibyo navugaga ni ukuvuga ko nk'igihugu cyacu, bitewe n'aho tuva, aho tujya, ibibazo by'umwihariko igihugu cyacu gifite, ubundi bishaka ko dukora ndetse bidasanzwe, tugakoresha ubushobozi bwose tuba dufite, ubumenyi, ubwenge, ariko byose bikajyana n'ubushake umuntu akwiye kuba afite, kugira ngo duhangane n'ibyo bibazo. Ibibazo byo ni byinshi, bimwe birakemuka, ibindi bikavuka, ibibazo bihoraho. Ntabwo, ndetse bitewe natwe aho tuva, n'aho tugeze, n'aho dushaka kujya. Ubwo ndacyavuga u Rwanda, bidushakaho imbaraga nyinshi n'ubushishozi n'ubwitonzi. Nubakiye kuri ibyo, ngira ngo mu minsi ishize mwabonye itariki 4 z'uku kwezi, turi muri Amerika,
muri Washington DC gusinya amasezerano y'amahoro, kandi twarabikoze. U Rwanda rwasinye amasezerano rubishaka, rubyemera, kandi ruzanakurikiza ibyo rusabwa kugira ngo ayo masezerano bigenze neza n'abandi bakuzuza inshingano zabo, bibe byatugeza ku mahoro. Ariko inzira nk'iyo yo ntabwo iba yoroshye, nayo iragorana. Hari abatavugisha ukuri, harimo byinshi abantu baba bifuza ndetse bitari amasezerano, cyangwa se bumva byari bikwiye kuba byari mu masezerano kubera ko ariko babibona. Ariko amasezerano bivuze ko hari, ntabwo ubona byose ibyo wifuza, ariko ubona ibyangombwa, n'undi akagira ibindi abona. Tujya kujya muri Amerika icyo gihe, mu by'ukuri hari hamaze iminsi, ibyumweru, ndetse n'ubwo tujya kujyayo no kuri uwo munsi twagiyeyo, bamwe twahagurutse hano, hari imirwano, ndetse nayo ku gice kimwe itubahirije ibyari byarasezeranywe mbere y'aya masezerano twari tugiye gusinya. Twagiye rero biriho, ntabwo byavutse nyuma y'amasezerano, cyangwa ntabwo byabaye kubera amasezerano. Hari ubwo njya mbona mu nyandiko abantu batandukanye bandika ko amasezerano abantu banyuranije nayo, bigasa nk'aho twamaze gusinya ibintu byari mu buryo hanyuma twagaruka hakaba ariho iyo mirwano iba. Ntabwo ari byo, kugira ngo mbivuge ko atari byo. Iki kibazo duhanganye nacyo nk'igihugu gituruka mu baturanyi, ni ikibazo gifite amateka, gifite politiki, gifite ibintu byinshi bidasobanutse. Kugira ngo rero bisobanuke, bihe abantu umurongo w'amahoro dukeneye. Amahoro turayakeneye, ndetse sinzi ko hari abantu bakeneye amahoro kurusha u Rwanda. Turifuza amahoro, kandi twe tuzi ibura ry'amahoro, kuko twabaye mu bihe bitagira amahoro byinshi. Ibyo dutakaza turabyumva, turabizi, kuko hatakaramo n'ubuzima bw'abantu. Iyo mbona rero ibiganiro cyangwa imvugo isa niganisha ko ikibazo kiriho ubu cyabaye nyuma yo gusinya kumvikana ku mahoro, bikaba ibibazo byose bikikorerwa n'u Rwanda. Usibye ko ntabyumva, ngera aho nkavuga ngo u Rwanda wenda nicyo navuga se ko aricyo twaremewe, kwikorera ibibazo byacu tukikorera n'iby'abandi. Ntabwo numva ari byo.
kuko ibintu bimwe biravugwa biri hanze abantu barabibona nta gushakisha nta kintu abantu bataje wabyirengagiza gusa cyangwa ukabibonamo wowe uko wumva utagomba kuba ari ukuri ariko ukuri ko kurahari kuragaragara kuraboneka buri munsi n'ababyirengagiza buri munsi bikamara n'imyaka tumaze muri izi ntambara z'aka karere baba bafite impamvu zabo ndetse reka nkubwire impamvu imwe nabwo ntajya numva mpora ntekereza icyo bivuze sinyumve. Hari abantu bamwe batubwira ndetse n'ejo bundi turi Washington DC hari abantu twaganiraga tukabasobanurira ugasanga barabyumva pe ariko mwaba murangije ikiganiro bikaza kugaruka inyuma ngo ariko ngo urabizi ngo u Rwanda ngo rurakomeye ni ukuvuga ngo rurakomeye mukwiye kwicarira ababatera bakabatera cyangwa bababwira ariko mu mateka y'ibintu uko nyazi cyangwa muri politiki cyangwa ibindi ntabwo ndumva icyo ibyo bivuze ntabwo nabyumva gukomera twe dufite ni no gukabya ni na gukeya usibye uko kwirinda abanzi tubarirwa hamwe mu mbaraga uko turagufite nta bushobozi burenze dufite bwo guhangana n'ibindi bibazo bituruta bitewe n'uko bimeze ariko ubwo ibyo kwirinda gukomera rero byatuma utirinda byo simbyumva nta logic ntabwo nyumva ntabwo ndayumva neza ariko abantu bagahora babisubiramo ariko reka nsubire inyuma mu mateka munyihanganire babyumve ndetse abari hano bahagarariye ibihugu byabo hano cyangwa imiryango mpuzamahanga aya mateka n'ibi bibazo bigerekwa ku Rwanda birimo ubugome n'ibinyoma byinshi bingana kandi bifitanye isano n'amateka yacu ndabaha urugero muribuka intambara muri Eastern Congo zigitangira habanjeyo ingabo za East Africa zimaze iminsi by the way mu ntambara za East African Community mu ngabo za East African Community zijya kujyayo habayeho kuvuga ngo u Rwanda ntirugire ingabo rutanga muri izo ngabo za East African Community kubera ko Kongo itabishakaga turabyemera pe turababwira tuti rwose ntabwo u Rwanda rukeneye kujya muri izo ngabo tutahubwo nimutugirira neza izi ngabo zigiyemo zizafashe gukemura ikibazo cyacu kiri muri Eastern Congo ikibazo kireba u Rwanda nabyo mu byo muzitaho muzabyiteho birangira bityo hashize igihe gito barazirukana Congo leta ya Congo yirukana ingabo za East African Community zitarimo n'u Rwanda ariko muri uko kuzirukana Congo ihitamo kwirukana abandi isigarana abandi
mu bo yasigaranye bamwe isigarana ingabo z'u Burundi. Biravuga ngo ni musigaraho kuko bari bafite ubwumvikane bahuriyeho nabwo bufitanye isano n'amateka yacu. Baba barambutse bagiye gusaba ingabo za SADC, barazizanye. Birukanye za East African Community, bazanye iza SADC. Ariko hagati aho Abarundi basigaye batangira koherezayo izindi ngabo ahubwo nyinshi zigenda zisanga za zindi zasigaye. Rero ikibazo rero gihera kikaba ingorane kikaba kinini. Uziko nafashe telefona perezida w'u Burundi Ndayishimiye, ndamubaza ingabo zari ziri mu East African Community Forces muri Eastern Congo ko bazirukanye u Burundi bugasigara, hakaba harimo kuza iza SADC, u Burundi bwagiye muri SADC. Atoya, mwasigaye yose kubera ko gusa muri inshuti za Kongo mushaka kuyishyigikira mu byo ari byo byose bakora. Avuga ko nyine Kongo yabibasabye ari inshuti n'iki. Ndongera ndamubaza, nise ko ndeba hari izindi ngabo ziyongera nyinshi zijyayo kandi zijya mu majyaruguru yacu. Majyaruguru yacu Abarundi yarabanje arambwira ngo bafite ibibazo bikomoka muri Kongo by'umutekano wabo. Avuga ko biri mu majyepfo hariya za Uvira n'ahandi hose aho ngaho na za Minembwe, ngo niyo mpamvu bagiye muri Kongo. Nubwo ese Minembwe Uvira kweri mu majyepfo, mu majyaruguru murajya gukora iki? Za Goma za Rucuro murajyanwe n'iki? Arambwira ngo ninde bakubwiye ko dufite ingabo aho ngaho? Ndamubwira nti hari ababimbwiye nti ariko nanjye nabyemeye kuko bampaye ibimenyetso, ariko ntabwo nari kubyemera burundu ntabanje kukubaza wowe ubwawe ngo numve icyo umbwira. Atoya barakubeshye, tubakubwiye yarakubeshye, ati nta ngabo zacu ziri aho ngaho uvuga mu majyaruguru yacu. Ndamubwira nti ni byiza rwose, ubwo wowe umuyobozi w'igihugu cyawe ubinyibwiriye ubwo ndabyemeye ko mutariyo. Ntabwo hashize kabiri, ndetse benshi bafatirwayo mu mirwano. Hanyuma hakurikiraho inama z'abayobozi bacu mu Rwanda, mu Burundi, kuganira icyo kibazo. Abandi bagashaka guhakana, abandi bakabereka bati se noneho mwihakanye n'abasirikare banyu ntimukibashaka, tugira ngo ahubwo turebe uko twavugana n'ababafite hakurya hariya bababahe mu batware, nabo mwabahebye ntimubashaka kubera ko bafatiwe aho mwahakanye mutari. Byaho biguma ari urujya n'uruza. Ibyo byose rero, hanyuma niba mwibuka ahantu za Warikare hari imirwano yahabereye, ndetse abantu in fact aba badufashije kugera kuri aya masezerano baradusaba ngo dukoreshe ubushobozi bwacu, dusabe bariya bari bagiye za Warikare n'iki bahave, noneho bahereho
bashaka uburyo bwo kumvikanisha abantu ngo twinginga bahafashe barwana hariya hakurya FCM 23 barahava basubira inyuma. Bakimara kuhava batyo ingabo z'abanyekongo ziraza zirahija zirahafata. So tukabwira izi nshuti zacu badusabaga ngo tugire intervention, kabwe tusubu muzongera kutubwira ngo dufashe tubikore kandi haba ibintu nk'ibi ngibi bijyaho nanone urujya n'uruza biganira bati tuzabwira bariya twabwo ariko barahera barakomeza barwana nabo twabwiye ngo basubire inyuma. Ibyo byabuze uko birangira biba uko byahindutse nyine gutyo. None n'uyu munsi rero kuba ibintu byabaye mbere y'uko tujya gusinya amasezerano na nyuma yaho bigakomeza bikavamo ibyabaye muri Uvira n'ibihumbi by'abarundi bari muri Uvira, bari muri ibyo bice bya za Minembwe, bagiye za Karemi, bagiye za Kindu, bagiye Warikare, bagiye za Kisangani, bafite ibihumbi birenga 20 by'abasirikare. Ukibaza ariko abarundi bangana batya, izi ngabo z'abarundi zingana zitya zagiye muri Kongo, hari chaos iriho, bariho barashaka kwica abantu muri za Minembwe, nako barabishe birirwa bababombinga na za tirare na drones n'ibintu byose. Aba bantu ku isi birirwa bavuga babaye, erega abantu baratakambye habura batabara. Ejo bundi izi ntambara zivuyemo ibyo navugaga muri za Uvira, intambara irahaguruka y'amahanga ngo n'u Rwanda. Ubu u Rwanda tugomba kuba twikoreye uwo muzigo w'ibyo bibazo bibera muri Kongo. Ibibazo byacu biri muri Kongo. FDLR n'abandi babanje kuvuga FDLR ntibaho, FDLR ni bake, ariko mwari mwagera muri ntabwo muzi mutoba hafa, muzagiye murebe interahamwe bahoze n'abasirikare ba kera, kuko baratubwiraga ngo interahamwe ngo zagiye ngo ntabwo zikiriho, ngo hasigaye hariho abana babo. Anyway, ubwo ntabwo numva neza ikibazo tugomba kwikorera, ariko nibura habura n'uvuga ati reka ntibikoreze bombi. Abantu basinye amasezerano ni babiri, ariko umuzigo ugomba kwikorerwa n'umwe. Ushaka gushyira mu gaciro we nibura uwo muzigo ntuwikoreza abo bombi uko ari babiri. Niba umwe waba umubeshyera umushyiraho ibitari ibye. Ariko nuko bimeze rero, n'ubu biracyari urujya n'uruza, ntabwo birasobanuka, ariko biracyakomeza. Ariko imijugujugu, threats, ibintu byose bivuga ko u Rwanda bagiye kurufata bakarusibanganya ntibigira umubare. Buri munsi ntabwo nsinzira, bahamagara telefone iraje kanya, hano bukira ahandi bukaba burakeye, nkakomeza ku kibazo buri muntu wese azi. Buri muntu wese arakizi,
ariko u Rwanda rugomba kwikorera umuzigo. Ariko rero kwikorera umuzigo byo tuzawikorera, ntabwo twabigira, ariko hari uguhitamo, aho umuntu agera agahitamo. Niyo byombi byaba biri mu rupfu, ushobora no guhitamo uko wapfa. Ariko ibyo bakora, abo babikora, abo bose birwa bavuga n'ibitari byo, niba bashaka amahoro cyangwa bashaka igisubizo cy'ibibazo dufite muri aka karere, iyo ukoze ibitari byo ntabwo bikemura ikibazo, ahubwo bizana ibindi bibazo byiyongereye kuri ibyo bya mbere utakemuye. Icyo uvanamo gusa, nta kindi. Ariko njye nagira ngo turi mu nzira ishaka gukemura ibibazo, kandi ntabwo wakemura ibibazo by'umwe ngo iby'undi ntubikemure, ahubwo undi ukamwikoreza ibibazo by'uwo nguwo washatse kubera ku bye. Erega u Rwanda rwo ntabwo abantu baruremye, ntabwo u Rwanda rwaremwe n'abantu. Urwaremye u Rwanda, icyaremye u Rwanda nicyo cyaremye isi yose. Ntabwo icyaremye isi yose